Muraho tariki 12 iz'ukwezi kwa gatanu umwaka na 2026 wari umunsi w'irahira rya Yoweri Kaguta Museveni muri Uganda. N'umuhango witabiriwe n'abanyakibero benshi batandukanye barimo abayobozi Afrika y'Iburasirazuba uvanyemo His Excellency Paul Kagame wenyine utarabonetse muri uwo muhango wari muri Kenya. Abandi bose bari muri muhango hari Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, hari Bwana Tshisekedi Tshilombo wa Republika ya Congo, hari Evariste Ndayishimiye w'u Burundi akaba n'umuyobozi wa Afrika yunze ubumwe, hari Salva Kiir wa Sudani y'Epfo, hari Mohamed wa Somalia, ndetse usibye ubwo nyine President William Ruto utarabonetse uhagarariwe na Uhuru Kenyatta hoze ayoboye kiriya gihugu. Abandi bose uko basigaye bitabiriye umuhango nyirizina muri Uganda, President Kagame na William Ruto no batabonetse. Gusa muri Kenya hakaba ari inama ikomeye rukokoma nanone igomba guhuza ibihugu byinshi kumwe n'igihugu cy'Ubufaransa. Ni inama yiga ku iterambere wavuga ngo rya Afrika, ariko mu bufatanye n'ibindi bihugu cyangwa se mufatanye n'igihugu cy'Ubufaransa, mufatanye n'igihugu ni inama bita Africa French Summit itaniye i Nairobi muri Kenya. President Tshisekedi Tshilombo ejo ku munsi wa 12 ubwo umuhango w'irahira rya Yoweri Kaguta Museveni wari ukomeje kujya mbere, aho hari ibirori bya parade kwiyerekana kwa gisirikari. EPDF urimo kwerekana ubushobozi bwayo n'ubushongore, bageze ubwo bamushimira cyane kuba yabanye nabo muri uwo muhango. Icyakora yaragiye gukora ikizwa kubasiga bonyine maze akerekeza muri Kenya, aho yaragiye nanone kwitabira iyi nama ya Friends Africa Summit ikomeje kubera muri Nairobi muri Kenya, aho yagiye akakirirwa n'abanyakibero batandukanye bo ku ruhande rw'igihugu cya Kenya, ariko n'abandi banyacyubahiro bo mu gihugu cya Republika ya Congo bari bahageze mbere, barimo Madame Therese Wagner Kayikamba wari wageze muri iki gihugu cya Kenya n'abandi bayobozi batandukanye. Gusa mu kuza kwa Tshisekedi Tshilombo hagaragayemo udushya twinshi mu kwakirwa kuri iki kibuga cy'indege ariya Jomo Kenyatta. Tshisekedi Tshilombo yakiriwe mu buryo budasanzwe utigeze bwitegwa muri ubwo buryo. Ntabwo higeze haza William Ruto aje kumwakira nka perezida w'ikindi gihugu yarasuye. Icyakora bagaragaje icyo twakita agashya, we n'umuyobozi ushinzwe ingabo zidasanzwe zimurindira umutekano abajepe, uburyo yakiriwe kuri iki kibuga cy'indege nawe yari yahageze, maze mu ntambuko batambuka mu buryo bwatunguye abantu bose. Ndavuga Tshisekedi Tshilombo n'umuyobozi ushinzwe ingabo ze zimurindira umutekano, uko byagaragaye aho ngaho ku kibuga cy'indege cya Jomo Kenyatta muri Kenya, aho Tshisekedi Tshilombo yamaze kugeza ibirenge akiva muri Uganda, aho yagurutse ku isaha ya 8:30 z'igicamunsi yerekeza muri Kenya, akagerayo akakirwa nk'uko bisanzwe nyine, agahabwa indabo zikunze gutakwa n'abana, ndetse bikagaragara neza cyane ko yari yitezwe kwitabira iyi nama mu buryo bwiza cyane. Tshisekedi Tshilombo mu makositime y'ubururu ndetse na cravate ijya gusa ubururu blue ciel n'ishati y'umweru n'amadarubindi ye ajya kwirabura. Tshisekedi Tshilombo yarakiriwe cyane, yakirwa kuri iki kibuga cy'indege. Gusa icyo ngira ngo urebe ni iki ngiki mbere gutuza kuri amagambo ya ubwo yahageze nyine ku kibuga nyirizina arakirwa, maze kwakirwa asuhuza bamwe mu bayobozi bo muri Congo yasanze kuri icyo kibuga cy'indege aho ngaho muri Kenya. Arangije ahayerekwa inzira kuri tapi rouge ngo atambuke yegera imbere yerekwa ibirori byamuteguriwe byo kumwakira. Ni witegereza neza Tshisekedi Tshilombo akimara gusuhuza abo bayobozi bose amaze kubaramutsa abamutanze nyine muri Kenya, ndetse nyuma kwakirwa n'ingabo za Kenya hari umusirikari mubona wambaye ibara ry'umweru, ishati y'ibara ry'umweru, akambara ndetse n'imyenda ijya kuba ubururu. Uwo nguwo n'umwe mu basirikari be bacunga umutekano we yitwa Ephraim, niwe bagenda intambuko ku yindi kirenge ku kindi nk'uko mubibona. Benshi kuri rezo sosiyo bavuze bati ubanza warabyitozanije iyo ntambuko, nk'aho Tshisekedi Tshilombo atakinirwa kugenda gikomando, ariko nyine ni mu buryo bwo kuryoshya ibirori byagaragaye kuri ubutaka bwa leta ya Kenya, aho Tshisekedi Tshilombo yakiriwe n'abantu benshi, abanyacyubahiro batandukanye
kugira ngo aze muri inama idasanzwe, inama ikomeye igomba gufatirwamo imyanzuro nanone itoroshye, imyanzuro ikomeye ufatanye n'igihugu cy'Ubufaransa. Hanyuma ahita ahabwa ibirori n'abasore n'inkumi bo muri Kenya. Ni Tshisekedi Tshilombo wakiriwe aho ngaho mu gihugu cya Kenya mu byishimo byinshi z'abatuye muri Kenya, maze akomereza nyine mu nama. Muri inama rero William Ruto asa n'uwasebeje Emmanuel Macron n'Abafaransa n'abandi bose bakolonije Afrika. Katwumva amagambo yabo. Ni ijambo ryatunguye abantu benshi bari kuri iki. Ntituzongera kwemera ko dukoreshwa nabi, kuko tuzi icyo tugomba gukora. Ntabwo tuzajya twemera kuba imbata z'uwo ari we wese. Tugiye gufata icyo tugomba gukora ejo hazaza hacu. Uyu mugabane wabaye umugabane wo kwibasirwa n'ubukoloni, n'ikoreshwa ry'ubucuruzi bw'abacakara n'ibindi byinshi hagati aho. Umuryango umwe bwa Afrika niwo wayoboye mu gushaka ubwigenge. Ubu dufite ibihugu 54. Watubaza iki twizeza ko dushobora kubona ibyo ngibyo bitongera kubaho. Gusa nakubwira ntabwo bamfite ko nta numwe dukeneye kugira ngo abitwizeze. Tuzabyikorera ubwacu. Ntituzongera kwemera ko tuba nk'abayobozi wenda bo muri uyu mugabane. Tuzafata ibyemezo ku mibereho yacu bwite, ntituzabacakara. Niyo mpamvu inama nk'iyi irimo kubera hano muri Nairobi, kubera ko turimo kuvugurura umubano wacu n'abafatanyabikorwa bacu, kandi twagaragaje neza ko uyu ari umubano w'abantu bangana. Ishingiro ry'uyu mubano ni uburinganire bw'ubusugire. Ishingiro ry'uyu mubano si ugukuramo ibintu, si ugukoresha nabi, n'ishora nabi rigamije inyungu rusange. Kandi ntabwo dufite uburenganzira, ntabwo tubasaba gukundwa. Oya, turasaba ko twamenya ko dufite, mwamenya ko dufite inshingano, kandi tuzi ko abandi nabo bafite inshingano zabo. Niyo mpamvu twagize ikiganiro muri kino kigoroba hagati yacu ubwacu nk'Abanyafurika. Hari ibintu tugomba kwikorera twe ubwacu. Imbogamizi ni igihe ujya gushaka ubufasha ku bintu ushobora kwikorera wowe ubwawe. Ntabwo twakomeza kuba muri ubwo buryo, kandi turimo kuvuga ko twarangije akazi. Mureke mbahe urugero. Twajyanye ikiganiro cyumvikana kino gicamunsi cy'uyu munsi, tugiye gushaka nk'inkunga y'imishinga yacu dukoresheje amafaranga y'abandi.
dufite amafaranga hano muri Afurika, dufite ubwizigame bwa triliyoni enye z'amadolari mu bigega byacu by'ubwishingizi, mu bigo byacu by'ubwishingizi, mu bigo byacu birinda. Nyamara amafaranga ntabwo tuyakoresha mu guteza imbere iterambere ryacu bwite. Ikintu cya mbere tugomba gukora, kandi twemeje na banki y'iterambere ya Afurika, twemeranije na Afurika, twumvikanye na banki ishinzwe iterambere ry'ubucuruzi, ikigo cy'imari cya Afurika, ko mbere yo kujya gushaka amafaranga ku bandi, tugomba gushyiraho imiyoboro yacu bwite ya DFI kugira ngo tubone izi triliyoni enye z'amadolari y'Amerika zo gushyigikira iterambere ryacu kandi ivuye mu maboko yacu. Rero ntituzongera kwemera ko dukoreshwa nabi, kuko tuzi icyo dushaka, tuzi icyo tugomba gukora. Icyo tuvuga ni uko tudashinja yenda abandi, ntabwo dushaka no kubashinja amakosa yacu. Perezida Kagame yatubwiye uyu munsi ko nta muntu n'umwe udufitiye umwenda wo guteza twebwe imbere, tubikesha ubwacu, tugomba kubyikorera. Rero ntitugomba gushaka ibyiza aho twakabyikoreye ubwacu. Icya kabiri, Aliko Dangote yatubwiye uyu munsi ko abikorera ku giti cyabo kuri mugabane bagomba kubanza gushora imari ku mugabane wacu mbere yo gushaka abandi bashoramari baturutse ahandi. Yego, ikibazo bakibaza niba abikorera ku giti cyabo badafite icyizere cyo gushora imari kuri mugabane wacu, kuki abikorera bo ahandi bazagira icyo cyizere? Yego, niba tutiteguye gukusanya umutungo wacu bwacu hano muri Afurika, umutungo duhabwa mu bigega by'ubwishingizi, mu bigo by'ubwishingizi, kuki hari undi muntu wakoresha amafaranga yizigamiye mu kuduteza imbere? Mbere rero na mbere tugomba gufata iya mbere nk'abanyafurika, nk'abashyiraho politike, nk'abayobozi babikorera, mu kwicungira iterambere ryacu. Indi nkunga iyo yose twahabwa nk'inshuti yenda yacu Macron n'abandi bantu izaba iya kabiri. Mu gusubiza ikibazo cyanyu, ntabwo tuzongera kwemera kuba imbata z'uwo ari we wese, tugiye kwicungira ahazaza hacu. Icya kabiri, hari umuntu wabaje iterambere ngo rifatika rya Afurika. Ni iyihe ntambwe ifatika twagezeho hano, ndetse ngo ni gute tugiye kugera ku rwego rwa G7? Reka mbabwire iki kintu. Twemeranije ibintu bitandukanye. Twemeranije icya mbere ko tugomba gushyiraho uburyo bushya bwo gukusanya umutungo ku rwego rwo hejuru ku buryo bwihuse kugira ngo twiteze imbere twe ubwacu, kandi bitangira kuri twe. Icyo tuzaba muri G7 cyangwa se ibihugu birindwi bikize. Mbese ko tuzasaba amafaranga muri G7? Yego, tuzabasaba. Turabasaba gushyira mu bikorwa mu buryo bw'imari ishingiro ry'ubufatanye. Tubasaba gushyiraho ingwate aho gushyiramo amafaranga. Tuzakoresha inzego zacu bwite mu gukusanya inkunga kugira ngo duteze imbere ibikorwa remezo byacu. Ibintu byo tuba tugiye muri G7 gukora. Murabizi ko mu bihe byashize twajyaga gusaba inkunga n'inguzanyo n'ibindi. Ubu turimo kuvuga twe abanyafurika tugomba kuzikorera twenyine. Cya kabiri, tuzagirana ikiganiro nyuma y'iyi nama ku nyungu zacu, umutungo fatizo w'abakozi, urubyiruko rwacu, abaturage b'uyu mugabane. Ni umutungo ukomeye cyane dufite. N'abakozi b'ejo hazaza bazashinga isoko ry'ejo hazaza, kandi bazatera imbere mu guhanga udushya ubwenge bw'ukorano n'ikoranabuhanga. Rero dufite imwe mu mitungo ikomeye. Icyo twemeranijeho ni uburyo twabikora, ni gute twakubaka ubushobozi bw'uwo mutungo binyuze mu burezi, binyuze mu mahugurwa.
kugenzura ko bafite wenda internet, kwemeza ko bafite ikoranabuhanga. Ibisigaye urubyiruko rwo kuri uyu mugabane rushobora kubikorera twebwe ndetse bakabikora n'isi yose muri rusange. Icyanyuma emeranije ko kubijyanye no guhindura ingufu, iryo hinduka ry'ingufu ntirizaba rishingiye ku ngufu gusa, ntabwo rizaba ari impinduka mu iterambere ndetse n'impinduka mu miterere y'ubuzima, mu mpinduka ubwazo. Rero ingufu nuko navuze mu magambo yanjye asoza ko nta karere na kamwe, nta gihugu na kimwe bishobora guteza imbere inganda zabo bari mu mwijima. Dukeneye rero ingufu. Ibi rero ni ibintu bitatu by'ingenzi mbona nk'ikintu cyo kwibandaho muri iyi nama, kandi nishimiye cyane izavuye muri iyi nama. Kandi ndashaka gushimira umuvandimwe wanjye Macron kuba ari hano turi kumwe, akoresheje umuyoboro we kugira ngo akorane natwe. Kandi twaje hano nk'abakuru b'ibihugu kuko tuzi ko mbere na mbere ari inshingano zacu nk'abakuru b'ibihugu muri iyi nama kugira ngo twirebere hamwe iterambere ryacu. Mukuru wanjye ari hano nk'inshuti yanjye, kandi dushobora gukoresha ubucuti bwe gusa kugira ngo tubashe kugera no ku bandi, kugira ngo dufatanye gutegura inzira imwe yo gutera imbere dufatanije. Bwana Perezida, urakoze. Bwana Perezida, ni Emmanuel Macron nawe ugiye kuvuga ijambo rye muri iyi nama ya Africa France Summit iteraniye muri Nairobi muri Kenya. Aravugiye ijambo narikomeye. Ni ngombwa cyane kugira abahagarariye umugabane wa Afurika hano muri G7, natwe twaba tubafite, kuko ku kibazo mpuzamahanga kugira bikemurwe, Afurika igomba kuba ifite nayo ibikorwa by'ingenzi ikora igahagararirwa. Afurika niyo yibasiwe cyane n'ingaruka z'intambara z'ubugizi bwa nabi, intambara wenda yakozwe n'Uburusiya kuri Ukraine, n'izambuka ry'ibiciro by'ifumbire mvaruganda ryagizweho ingaruka. Ibi byateje ibibazo bikomeye, ndetse kandi twabibonye mu mushinga w'ikigo cya 22. None turimo kureba ubundi buryo, nibyo tubona bigenda byihukanka ku makuru. Twongeye kubona ko bahotewe ba mbere ari hano muri Afurika. Twabyumvise ibivuye mu bayobozi b'inganda uyu munsi, twabyumvise n'abandi bafatanya ibikorwa bivuga igiciro cya pampa ndetse n'izamuka ry'ibiciro z'ibihingwa ndetse n'ibikomoka kuri peteroli, byose birakomeye. Kandi mu bijyanye n'uruhererekane rw'ibiribwa, ni ukwibuka igice cya gatatu cy'ubunini bw'ubwato butwarwa bugera muri Afurika bunyuze mu nzira ya Hormuz. Bityo rero iki ni ukunanirwa mu by'umuco ndetse politike kutagira abahagarariye mu muryango wa G7. Bityo rero iyo tuvuze kuri ibyo bibazo bikomeye ku isi, tuzagomba kuvuga ku ngaruka bigira ku mugabane wa Afurika. Rero icyo kibazo cya kabiri cyane, noneho icya kabiri ni ukuvuga ku kibazo cy'iterambere n'imari ikenewe nk'ingwate, nacyo nakwita icyo cyo bw'imerere G7 yafasha. Kandi nabiganiriyeho na Perezida Ruto, turashaka gutanga ubutumwa busobanutse neza, ni ukugenzura ubusumbane mu isi muri urwo rwego nk'ishingiro ry'ubukungu bwa G7. Rero isi turimo gukoreramo yibanda cyane cyane ku bibazo bikomeye by'ubukungu bushingiye ku bushobozi, wenda nk'Ubushinwa, ibibazo biva muri Leta Zunze za Amerika, ibihugu by'i Burayi. Kandi ibi ntibihagije. Niba biganirwaho, umwanya Afurika uri hehe? Ubuhinzi, inganda nabyo birivugira. Niba ubukungu bwateye imbere budakurikije iyo gahunda, icyo ni ikintu cya mbere twakora kugira ngo tubashe kubaha amategeko. Icya kabiri ni gute twakwiringira ko tuzagira icyo dukora. Bityo rero ibihugu birindwi bikize ku isi nk'abafatanyabikorwa babyo nk'Ubuhinde, Brazil, Korea y'Epfo ndetse n'abandi batumiwe muri G7, ni ngombwa ko ibyo bihugu byose byubahiriza iyo gahunda. Oya, ntabwo ari birindwi gusa bikizwe ku isi bikunze kubikora, ariko iyo bigeze ku bijyanye no kohereza ibicuruzwa by'imbanze, urugero iyo urebye
ku bicuruzwa by'ibanze n'ibikomoka mu butaka budasanzwe. Tugomba kwemeza ko Afurika iri mu biganiro natwe. Dufite gahunda imwe ya G7 kandi tugomba gukorana na Afurika, ikaba ifite akamaro kanini mu ngamba, kandi ubu buryo bumwe na bumwe tugomba kurwanya ubugizi bwa nabi mu kinyejana cya 21 bashaka kubona umutungo wa Afurika no kugumana ububasha ku isoko ry'isi. Iki rero ni ikintu gifatika cyane tugiye kuganiraho. Dufite ingamba rusange zo kwemeza ko Afurika ikomeza kuzamuka mu ruhererekane rw'agaciro kandi ikabasha kugira uruhare rwayo rwose nk'umuntu w'ingenzi cyane ku busugire. Niyo mpamvu tugiye muri G7 hamwe, kandi ugomba kwifuza kugira inkunga zikomeye cyane mutanga muri uyu muryango. Kuri ubu buryo bigabaha garanti ko yemeza ko twifuza kwaguka k'umugabane wose. Hari garanti zimwe na zimwe zisanzweho zishobora kwishyura igihombo cy'ibanze, kandi bimwe mu bihugu bigize aka karere byamaze kubifatanya natwe. Dufite banki nyafurika y'iterambere izana imodoka imwe kuri buri wese, izaba ari imodoka ikoreshwa muri Afurika yose. Ibyo bivuze ko iyo mari ishingiro ari garanti, bivuze ko ishoramari mu bikorwa remezo binyuze muri guverinoma n'iterambere rya Afurika, kandi tugafasha n'abikorera ku giti cyabo. Iki ni ikintu gifatika cyane, gifatika ku rwego rukomeye, ni ikintu twishimiye cyane. Ikibazo cya kabiri rero cyari ikibazo kijyanye n'ubuzima, cyagaragajwe nk'uburyo bifitanye isano na virusi iriho ubu, kandi nagira ngo naganira na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, Minisitiri ushinzwe uburwayi. Twabonye uburyo bwihuta cyane mu mpera z'icyumweru gishize. Minisitiri w'Intebe na guverinoma yafashe icyemezo gikwiriye. Minisitiri w'Ubuzima yavuze inshuro nyinshi ko hari impungenge zishobora guterwa na kino cyorezo, ariko tugomba gushaka uburyo duhangana nacyo, kandi Ufaransa bufite gahunda ikomeye cyane yo gukurikirana abandura iki cyorezo cya hanta, kandi hashingiwe ku makuru duhabwa na siyanse dufite yerekana ko igihe cyo kwandura uburwayi kidateye impungenge cyane. Kandi twubakiye kuri ibyo, guverinoma irimo gushyiraho amategeko akomeye cyane y'ubuzima n'ibihugu nka Espagne n'ibindi bihugu byagize uburambe muri bintu. Wibuke ko iyi ari virusi izwi, rero bitandukanye n'ibyo twanyuzemo mu myaka mike ishize. Twiteze byinshi, tuzi neza ko twagize isomo kuri COVID-19, bityo ragomba kuba ibyemezo bikwiriye. Rero turashimira cyane cyane akazi gakomeye kakozwe, turashimira ndetse n'urwego rw'ibihugu by'i Burayi ruriho kuri ubu ngubu, kandi ko ibihugu by'i Burayi biri gushyiraho uburyo bufatika bwo gutuma ibitagera kure, ndetse dufatanya n'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima ku isi ugomba gutanga inama yabo. Ariko turacyakora ku kibazo kirimo kugaragara. Ikibazo kindi nimba cyumvishe neza, ni ikibazo runaka kijyanye na politike ku giti cyacyo. Umbajije ubijyanye n'ikibazo cy'ingenzi ku burenganzira bwa muntu n'inshingano za muntu, nagusubiza ngo abana bacu, ndatekereza ko kubera ntabwo twafata imyanzuro myinshi, imwe muri yo ibishingiye ku gihe gito, bishobora kuba ngombwa, kandi rimwe na rimwe tugomba gufata imyanzuro. Navuga ngo icyemezo cya kabiri cyiza, kuko twese dufata icyemezo dukurikije imbogamizi nyinshi, ariko ibyemezo by'ingenzi dufata mu bushobozi bwacu. Ndatekereza ko ari ukuri ku muyobozi wa guverinoma n'abayobozi b'abacuruzi ba rwiyemezamirimo, niye ugerageza gutekereza ku gihe kirekire. Ndatekereza ko ibyemezo twafashe uyu munsi bigomba kuba bifashe igihe kirekire cyane, kuko ari impinduka yo guhindura ibintu byinshi. Akisi yo mpamvu tubifata gutyo. Ndatekereza ko impinduka nyamukuru ari yo gufata icyo ubona iyo ufite impumeko nziza, utekereza abazadukomokaho. Kandi ndatekereza ko iki ari ikibazo cy'ubutabera rero,
gusa buri muntu wese wenda duhagarariye muri kino cyumba udahari ni abana bacu ndetse n'abazavuka. Niyo mpamvu ari bo rero badutera imbaraga, kandi abo nibo tugomba kuzirikana mu byemezo byacu kuko bataragera kuri aya meza. Kandi iyi niyo mpamvu iyo tuvuga ku burezi, ubuzima, amahirwe y'ubukungu, amahirwe ya Afurika, iyo tuvuga ku mahoro, iyo tuvuga no ku buryo bwo kurinda abana b'ingimbi ibintu bidakwiriye cyane cyane mu buryo bw'ikoranabuhanga, tuba dukora ibintu by'ingenzi cyane. Rero inshingano yanjye nyamukuru ni ugukorera abana bacu uko nshoboye kose. Ndashaka kwemeranya na mukuru wanjye Perezida Macron ku kibazo twabajijwe cy'ingenzi, kandi ndashaka kuvuga ibisa n'ibyo yavuze. Kuri uyu mugabane abana bacu nibo bazagena isoko ry'ejo hazaza. Hazaba hari umuntu umwe muri bane ku isi mu mwaka wa 2050, umwe muri bane azaba ari umunyafurika. N'abana bacu rero nibo bazagena isoko, nibo bazagena ingufu zikoreshwa. Bagomba kuza barakozi bakora ku isi yose kandi bakazakoresha ikoranabuhanga neza. Ubwo rero niwo mutungo ukomeye cyane dufite. Niyo mpamvu uburezi, ubuzima, amahugurwa ndetse no kwimakaza umuco ari ingenzi cyane ku hazaza hacu. Icyanyuma rero ni ukuvuga ko bitewe n'ibyo Perezida Macron yavuze, nta gushidikanya ko tuzagira abantu benshi kubarusha. Niyo mpamvu impaka zabayeho mu bihe byashize zarizi, ese tuzareba iburasirazuba cyangwa tuzareba iburengerazuba? Nakomeje kuvuga ko dutegereje imbere, ariko ejo urubyiruko rwo kuri uyu mugabane rwarambwiye ngo dutegereje imbere, ariko hazarebwa mu majyepfo kuko ari hazaza hazaturuka. Murakoze Bwana Emmanuel Macron ndetse na William Ruto wa Kenya mu kiganiro batanze muri iyi nama ihuza Afurika n'igihugu cy'Ubufaransa. Ni inama yitabiriwe n'abantu batandukanye, politiki batandukanye, abanyemari batandukanye, kandi ni inama ifatirwamo ibyemezo bitandukanye. Ibihugu bizibanzweho cyane mu kuvugwa nubwo bitari kuvuga rumwe n'igihugu cy'Ubufaransa, Burkina Faso, Mali na Niger. Ariko Macron yavuze ko kabone nubwo baba barabirukanye mu gihugu cyabo, ariko inama nk'ingi nabo ibareba. Ari niyo mpamvu Macron yemeje yuko gukorera hamwe, gukora mu buryo bumwe cyangwa se gukorana n'ibihugu bya Mali, Burkina Faso na Niger ari iby'ingenzi cyane, atarabo kwirengagizwa, ahubwo ari abantu bo gukomeza gukorana, ari abantu bo gukomeza kubana mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ibyo rero ni byaganiriwe hariya muri Nairobi, kandi bikomeje kuvugwaho muri Nairobi. Birumvikana ko isi yose hanze amaso ibikorera muri Nairobi. Nanjye nti ahari ngaho Afurika igiye kongera kugirwa umugabane noneho witabwaho, udakolonizwa nkuko Ruto yabivuze, umugabane udacibwa mazi nkuko Ruto yabivuze, umugabane ufite icyo uvuze ku isoko mpuzamahanga. Nk'ubu umutungo kamere ku isi yose uva ku mabuye y'agaciro, zahabu, diyama, coltan, wolfram n'andi mabuye menshi akenewe. Amenshi muri yo aturuka ku mugabane wa Afurika ku rutande hariho hose mu isi. Nkuko Macron kandi abivuze, urugero rugaragazwa na banki y'isi bagerageza kugaragaza umubare w'abakozi isi ifite, bagaragaza neza ko Afurika mu mwaka wa 2050 ari ifite abakozi benshi kuruta abandi bari bose mu isi. Kandi ikibazo cy'abakozi cyatangiye kugaragara muri bimwe mu bihugu cyane cyane ibihugu byo muri Burasirazuba, Ubuyapani kikaba igihugu cya mbere kigaragaza ko gifite ikibazo cy'abantu benshi bashaje badafite abo gukora. Abadage nabo bakaza muri uwo mwanya, n'ibindi bihugu bivuga ko byageze imbere nk'Ubushinwa byifuza imbaraga zikiri nshya kugira ngo bazabashe kubaka ejo hazaza. Kabone n'ubwo ibihugu byagiye bitera imbere mu kugira kuboneza urubyaro cyangwa se kwemeza kubyara bakeya kugira ngo babashe kwihaza, uyu munsi amaze kwihaza kubyara barabibuze. Ubwo ibyo rero Afurika muri 2050 izabituwe n'abantu benshi kurusha ahandi ari hose ku isi, kandi bafite imbaraga kurusha ahari hose ku isi. Urugero nko mu Rwanda, umubare munini ni urubyiruko, nibo bantu benshi bari mu gihugu kandi bageze igihe cyo gukora, utabariyemo n'abakiri bato bari kwegereza igihe cyo gukora.
bivuze neza ko Afurika iri cya gihugu ari wa mugabane wifuzwa ufite buri kintu cyose. Nibaze nawe nkubaze, ibi Macron avuze bizashoboka koko? Afurika yigenge, Afurika yigire? Reka dutegereze iminsi iri imbere izatubwira. Ndagushimiye, wagize neza kubana natwe. Ibihe byiza, amahoro, imisha n'amahirwe bibe kuri wowe. Salam shalom.